n'uburiyamu fiyuca. Turagarutse kuri za videwo z'ubwenge n'abasezeranije buri munsi kutayambahereza. Uyu munsi rero ngiye kukubwira bimwe mu bimenyetso by'umwuka bishoboye kuba bikuriho, cyangwa se ibimenyetso Imana yagushyizeho, cyangwa se ikimenyetso Imana yagushyizeho gishoboye kuba kikuriho ariko abantu batajya basobanukirwa. Hari abantu rimwe na rimwe ubona bariho ikimenyetso cy'Imana ariko mu by'ukuri ntibabimenye, rimwe na rimwe byandi bajya bavuga ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Rero uyu munsi ngiye kukubwira bimwe mu bimenyetso bizakubwira ko ufite ikimenyetso cy'Imana cyangwa se ikimenyetso cy'Imana kikuriho, mbere na mbere udafite kugisuzugura. Abantu benshi rimwe na rimwe ntabwo bajya babimenya, nyine usanga batabyitaho, ukabona umuntu afite nk'iki kimenyetso ariko arabisuzugura. Rero hari ibintu biba bitandukanye kuri wowe, rimwe na rimwe ushobora kuba ufite imyitwarire myiza, personality nziza, nk'uko ndetse usanga mu busanzwe mu miterere y'abantu hari abantu uzasanga bafite ibimenyetso dushobora kuba twabonesha amaso inyuma ku mubiri, hari nk'uvara amatatuwaje, hari ibintu byinshi dushobora kuba twabonera inyuma tukabona ko umuntu afite ibimenyetso biri inyuma. Ibyo dushobora kuba twabibona ku bantu batandukanye. Ariko nanone hari n'ibimenyetso mu buryo bw'umwuka, ibyo bita spiritual marks, ibimenyetso mu buryo bw'umwuka. Ibyo n'abantu barabitunga rimwe na rimwe, nibyo bishobora kuba byakwereka imyitwarire ndetse n'ikintu gikoresha bene abo bantu. Ibyo bintu rimwe na rimwe, ibyo bimenyetso bitandukanywa mu buryo bibiri, kuko hari ibimenyetso uzashyirwaho n'Imana cyangwa se hari ikimenyetso uzashyirwaho n'Imana. Iki kimenyetso kizatuma ubwawe ubasha guhagarara, ndetse ikindi abantu bakaba babasha kuba bakugirira neza, bakabasha kukwitaho, nubwo uzabona abandi bantu benshi bari iruhande rwawe batazabasha kubisobanukirwa. Yego, ntabwo bazabasha kumenya ibyo ari byo, kubera ko bazatangira kubona ko hari itandukaniro riri hagati yawe nabo nibabona ufite icyo kimenyetso. Muri video rero niho nshaka kugira ngo tujye kugandira ibimenyetso byose cyangwa se ikimenyetso uzabonaho cy'umwuka kikuru kiva ku Mana. Nibyo akenshi tujye kukubwiraho, kandi ibimenyetso navuga ngo ni ikimenyetso cy'Imana, akenshi ni ibimenyetso twavuga ngo ni uburyo biroroshye, ariko nanone ntabwo byoroshye kuba abantu bose cyangwa se abantu benshi babifite babasha kuba bamenya ko bafite ikimenyetso cy'Imana. Niyo mpamvu aba ari ingenzi cyane kugira ngo ubanze umenye neza ko ushobora kuba ufite ikimenyetso cy'Imana kikuriho, ariko nanone nk'uko ubizi neza ko hari abantu bafite ibimenyetso by'imyuka mibi bibariho, ndetse ni nako nanone hari n'abantu bariho ibimenyetso byiza biva ku Mana. Mbere na mbere rero tugiye kubanza tubanze twite kuri ibi bimenyetso byiza cyangwa se good spiritual marks biva ku Mana bishobora kuba bikuriho. Niba ubwa muri iminsi cyangwa se muri iki gihe umaze wiyumvagamo nk'aho hari ikintu kidasanzwe gitandukanye kuri wowe utabasha ubwawe kuba wasobanura, muri video niho uri buze kubona itandukano n'igisobanuro cyabyo, ukaza gusobanukirwa ibyo ari byo. Rero ntabwo umunsi ndi buze kukubwira ngo ukore like na subscribe, oya, uri buze kubikora n'ubona bikwiriye, kandi utabikora uyu munsi uzabikora n'ubutaha kuri video zikurikiraho. Ariko birashoboka ko iyi video ushobora kuyibona uyu munsi, wenda aribwo bwa mbere iguyeho utazongera kuyibona, bya byiza ukoze subscribe kugira ngo uzayibone. Ariko ubona none ubona utabishimye cyane, uzabikora ubutaha nk'ejo. Ariko njye nakugira inama guhita ubikora. Hano hari ibimenyetso rero byiza biva ku Mana bishobora kuba bikuriho. Mbere na mbere, ikintu cya mbere, ikimenyetso cya mbere uzibonaho ubwo nuramuka utangiye kubabona ikimenyetso kivuye cyangwa se nakita ngo ni supernatural favor, abantu basa nkaho bakwitaho mu buryo busanzwe, ubona twa favor dusanzwe tudasanzwe mu buzima bwawe. Yego, ibi kenshi bizaba impamo, cyane cyane aho uzabona nta mpamvu cyangwa se nta n'impamvu abantu ukabona nta mpamvu, ukabona abantu bari kukwitaho, bari kukugirira neza, bari kugufasha. Wenda urugero ushobora kuba uhuye nk'umuntu bwa mbere mu buzima bwawe, ukabona mu buzima bwawe nibwo uhuye n'umuntu ariko yishimiye kuba yagufasha, ashaka kuba yakugira ikintu akumarira mu buzima bwawe. Wowe ubwawe nyine ntabwo uwo muntu muziranye, ntabwo mumenyeranye, ariko wowe n'uwo muntu we mbere na mbere ntabwo akuzi, nta n'ubwo azi byinshi byawe, ariko yifuje kuba yagufasha, yifuje kuba yakuvana hamwe akakujyana ahandi. Ibyo bintu rero ntabwo twavuga ngo kenshi uzabona ngo ni n'ibintu, akenshi uzabona ngo ni igihe kimwe gusa, uzabona ari bya bintu akenshi ubona rimwe na rimwe ari ibintu bishobora kuba byakubaho, cyangwa se ukagira bimwe mu bintu akenshi bikunda kukubaho, ukabona abantu bakunda kukwitaho, ukabona abantu bakunda kugufasha, uri kubona izo faveri nyine wavuga ngo ni faveri zirenze, kandi mu by'ukuri nta kintu wakoreye uwo muntu. Ndetse rimwe na rimwe abantu bumvisha ijwi ryawe cyangwa se barakubonye bumvisha barakwishimiye, baranagukunze nta yindi mpamvu ihari. Ibyo bizakubera ikimenyetso kikubwira ko ufite ikimenyetso cy'Imana kikuriho,
ikimenyetso cy'Imana kikuriho. Niba abantu babasha kukwitaho kandi ubwo ukaba utabasha gusobanura impamvu abantu babasha kukwitaho, impamvu bagukunda, impamvu ufite icyo gikundiro kimeze gutyo, ugomba kubanza kumenya ko abo bantu kuba babyifuza ibyo bintu kukwitaho, hari ikindi kintu kirenze ibyo bintu byose, kirenze kuba ukugaragara, kirenze uko kuntu uteye. Rimwe na rimwe ntuzishuke ngo ni uko usa cyangwa se ni uko umerewe cyangwa se ngo ni uko ushaka kuvuga ngo uri mwiza ngo cyangwa se uteye gutya cyangwa se umeze gutya. Imana yagushyizeho ikimenyetso kuri wowe. Ushe kuzabona bimwe mu bantu bakwito bakaguhereza ibyo ibintu nakubwira ngo ni supernatural favor cyangwa se abantu bari kukwito mu buryo budasanzwe. Ibi ngibi Imana yagushyize iki kimenyetso cyayo. Akenshi abantu bazakwito muri uburyo nyine ubone bari kukwito mu buryo budasanzwe kandi utarumenyereye. Ibi ndaguha urugero rwa mbere, aho uzabona umwe mu bantu bamaze nabo gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana muri Bibiliya, nabo bakabasha kuba bahabwa kwito no gukundwa bingana gutya. Ibi turaza gufatira ku rugero kuri Esther cyangwa se Esther. Uzabona uyu ni umukobwa muri Bibiliya, akenshi ari umukobwa usanzwe kandi ari n'impfubyi, ari umwana w'umukobwa w'impfubyi, yaje kurerwa na nyirarume. Ibi rero uyu mukobwa yaje kuba yatoranywa nk'umwe mu bakobwa bazajyanwa kuba bajyanwa kugira ngo bazarerwe ndetse bazavanwe mu umwamikazi. Nkuko rero hari iki gihe hari abantu benshi bari bagezweho, hari n'abakobwa benshi mu miryango ikomeye, hari abakobwa benshi babajenera, navuga ngo babajenera b'iki gihe, babayobozi bakomeye b'iki gihe. Ariko ibi ntago byaje gutuma uyu mukobwa Esther cyangwa se Esther atabasha guhitamo cyangwa se gutoranywa kugira ngo azabe umwamikazi. Nubwo nta connection bari bafite, nubwo nta kindi kimenyane wavuga ngo umukobwa hari ahandi hantu yarazwi, byaje gutumwa n'ubundi akomeza gutoranywa ahitamwo, baza kumwitamo abo umwamikazi. Ibi ntago byari bihagije gusa, n'inkone z'umwami zari zishinzwe kugira ngo zizite ku bakobwa cyangwa se bazava mu mwamikazi, nazo zakomeje gukunda uyu mukobwa Esther, aza kwitabwaho bikomeye cyane nk'uko Bibiliya ivuga mu gitabo cya Esther ibice 2 umurongo wa 15. Ariko ushaka gusoma inkuru yose neza wahera ku murongo wa 1 ibice 2 ugasoma neza ukumva iyo nkuru cyane, aho nyuma y'ibyo Vashiti yaramaze gukora umwami agahitamo kubahitamo agushaka undi mwamikazi mu bakobwa beza. Rero ku gice cya 15 haragira ati, nuko igihe cya Esther cyo kumurikirwa umwami gisohoye, ariwe mukobwa Abihayili se wabo wa Mordekayi wari waramureze nk'umwana we, nacyo ntacyo yasabaga keretse ibyo Hegayi inkone y'umwami umurinzi w'abagore yategekaga, kandi ashimwa n'abamurebaga bose. Bivuze ngo rero Esther cyangwa se Esther yaje gushyirwaho ikimenyetso n'Imana, abantu bose ukabona ko baramukundaga, babaga bamubonye bose babaga bamwishimiye, ukabona bose bamubonye bose basa nk'aho bamukunze. Ibi rero byasaga nk'aho ari byo binakwemeza ko binakubwira neza ko Esther yari afite ikimenyetso cy'Imana cyatumaga abantu bose bamukunda, kigatuma abantu bose bamubonye bamwishimira, ndetse bakabasha kuba bamuhereza n'amahirwe bakumva bamufasha, bigatuma ndetse bikaba ari byo byaje gutuma agirwa umwami n'umwami ubwe arumva aramwishimiye, amuha kuba yaba umwamikazi. Kandi umukobwa mu by'ukuri ahantu yari umukobwa w'impfubyi nta connection afite n'ahantu henshi yari afite, urumva ko ukuboko kw'Imana kwamushyizeho ikiganza ndetse bimuha ikimenyetso, bivuze ngo aho yari ageze hose yarakundwaga. Niba nawe rero inkuru yawe ishobora kuba ifite aho ihuriye nk'iya Esther, birashoboka kuba nawe waraciye nko muri ibi bintu, ndetse nawe ugakomeza kubona abantu bagukunda, bakugirira neza, bagakomeza kugufasha gutyo, ugakomeza kubona ifaveri imeze gutya, ibyo bizakubera ikimenyetso kikubwira ko ufite ikimenyetso cy'umwuka nakubwira ngo cy'Imana yagushyizeho kuri wowe. Bivuze ngo ibyo bikwemerera kugira ngo abo bantu bose bakubonye, abantu bose uhuye nabo bakugirira neza bingana gutyo. Hari abantu mu by'ukuri beza hano hanze, beza koko, banagaragara neza, bafite n'ibintu byinshi, ariko mu by'ukuri badakunda guhabwa feva nk'iyo ngiyo cyangwa se babashe kwitabwaho gutyo. So akenshi ibi ngibi ntabwo bigenderwa ku buryo bwiza cyangwa se ufite ukuntu ugaragara, ku buryo abantu akenshi bagendera ku kuntu ugaragara cyangwa se ukuntu usa. Akenshi Imana yagushyizeho iki kimenyetso, uzabona akenshi birenze ibyo ngibyo, birenze ubwiza, birenze ukuntu ugaragara cyangwa se birenze n'amafaranga ufite cyangwa se birenze n'aho ukomoka, ahubwo abantu bakabasha kuba bagufasha batitaye kuri ibyo bintu byari byo byose. Ikindi kimenyetso kizakubwira ko ndetse
Imana yagushyizeho ikimenyetso cyayo ni uko uzakomeza kubona uburinzi buturutse mu ijuru, divine protection. Aha cyane cyane ni hahandi uzisanga muri situasiyo cyangwa se uzisanga mu bihe runaka ubwawe wakabaye ubwawe wari bugira ibintu bisa nkaho bigukomeretsa, bikubabaza cyangwa se bishobora kuba byanatuma binakwambura ubuzima cyangwa se bikakwambura zimwe mu ngingo zawe, ariko ukabona Imana isa nkaho yabikurinze. Bivuze ngo ukuboko kw'Imana kwabashije kukujyaho kurakurinda kukuvana muri ibyo bibazo. Wari ugiye kwinjira mu bihe bibi, winjira muri ibyo bibazo ariko bivamo nta kibazo. Rimwe na rimwe n'igihe ucika ibintu byose ugacika n'urupfu cyangwa se ugacika ibintu byawe kuganisha ku rupfu, Imana ikakurinda kuri urwo rwego. Ibyo rero ibyo uzabona uburinzi burenze gutyo Imana yabugushyizeho, ibyo bizakwereka ko nanone Imana yagushyizeho ikimenyetso gituma ubwawe nyine ubwawe ugomba kuba buri munsi ufite uburinzi bumeze gutyo, kuko Imana igupangira kugira ngo abo bantu bose bakwanga ndetse na n'ibyo bintu byose bikwataka n'ibyo bintu bisa nkaho bigamije kugira ngo bikurimbe, ukabona ibyo bintu byose bigamije kukwangiriza ubuzima bwawe. Usanga rimwe na rimwe nta kintu bigutwaye, wewe kabone nubwo wowe utabizi, ariko kabone Imana isa nkaho iri kubikurinda. Imana yagusize amavuta, ufite ikimenyetso cyayo kuri wowe, ufite ikimenyetso mu buzima bwawe kikurinda ibibi byose, kikurindira imigambi y'ababi bose n'imigambi y'abanzi bawe bose. Bivuze ngo rero abo bantu bose bifuza kuba bakubabaza cyangwa se baguhemukira, kabone nubwo baba bafite imbaraga zihagije ariko bakaba batabizi bataba abantu bashobora kuba babikora kubera ko babizi neza ko bashobora kuba bagira ingaruka zabyo. Imana ubwayo yabivuze muri Zaburi y'ijana na gatanu umurongo wa cumi na gatanu. Wumva uko Imana yavuze hano, haragira ati nimukore kubo nasize amavuta. Ubwo niko Imana yabivuze muri Zaburi ati nimukore kubo nasize amavuta, nimugire icyo mutwara abahanuzi banjye. Niko Imana hano yabidusezeranije muri Zaburi, yaravuga ngo nimukore kubo Imana yasize amavuta, nimukore ku bahanuzi bayo. Kubera ko Imana ni itegeko itanga kuba bagomba kurindwa abantu bayo, rero nta muntu wayo ugomba kuba yababazwa. Niyo mpamvu uzabona niba nawe ubwawe ukunda kuba wabona ibyo bintu bikubaho cyangwa se ubona hari undi muntu bibaho, kenshi uzamenye ko ikimenyetso cy'Imana kikuru kandi biciye kuba yaragusize amavuta, amavuta yayo akaba ariyo navuga ngo ni nk'aho ari cyo kimenyetso kiba gisa nk'aho kikuriho. Niba ubizi neza rero, Abanyayisiraheli igihe basaga nk'aho bari bamaze gusa nk'aho bazengurutswe n'abamowabu, navuga ngo ni mu gitabo cyo kubara ibice 21 kugeza ku bice 22, ahangaha niho uzabona umwami w'abamowabu aho yari afite ubwoba bw'aba bantu. Akenshi ahamagara ahangaha nibwo yaje kugira ubwoba bukomeye cyane ashaka uburyo cyabanesha, ariko iki gihe byari bimaze kumuyobera nibwo yaje guhamagara Balamu. Ubwo ni Balaki wahamagaye Balamu, uyu yari umuhanuzi amuhamagarira kugira ngo aze avume ubwoko bw'Imana. Ariko inshuro zose Balamu yagerageje kugira ngo avume ubwoko bw'Imana bw'Abanyayisiraheli, ntabwo byigeze abasha kubavuma, kubera ko aho kugira ngo abavume ahubwo yakomezaga ahubwo aboherereza imigisha. Ibyo yabavugaga byose byabaga ari imigisha yazaga kuri abo bantu b'Imana. Bivuze ngo nawe uriho ikimenyetso cy'Imana, Imana yagushyizeho ikimenyetso cyayo iteka, aba ari imigisha gusa, akaba ari n'ubwo abo bantu babakuvuma, akaba ari n'ubwo abo bantu bose bakugambiraho ibintu bibi, ndetse Imana yari yarabashyizeho uburinzi kimwe n'uko nawe ubwawe rero uburinzi ibigushyiraho iteka ufite ikimenyetso cy'Imana. Nta muntu wabasha kuba yakubwira amagambo mabi cyangwa se ngakuvuga amagambo mabi ngo agire icyo agutwara, cyane cyane dore ko Imana iba yaragushyizeho ikimenyetso cyayo izakurinda. Kandi ubwawe nukomeza kubaca muri ibyo bintu, ugakomeza kwibona muri ibyo bintu cyane, ukabona ubwo burinzi bw'Imana bukomeje kukubaho, kandi ari ibintu ubwawe nawe ubwawe utabasha gusobanurirwa cyangwa se ngo ubashe ubwawe gusobanukirwa. Rimwe na rimwe hari ibintu akenshi mu buzima bwacu bitubaho, kubisobanura ubwacu bikaba bigoranye, nawe ubwawe ukaba utabasha kubisobanukirwa. Ibyo bizakubera ikimenyetso kikubwira ko ufite ikimenyetso cy'Imana kikuriho, bivuze ngo ufite spiritual mark, ufite ikimenyetso cy'Imana mu buryo bw'umwuka kiva ku Mana kikuriho. Ikindi kimenyetso nk'icyo kimenyetso utabasha gusobanurirwa, ikindi kimenyetso kizakubwira ko nanone ufite ikimenyetso cy'Imana, ni igihe uzabona ibintu byose bisa nk'aho biri kugukundira.
akenshi uzabona mu buryo busanzwe mu bintu uri gukora cyangwa se mu bintu gusa nk'aho uri kugerageza gukora biri gusa nk'aho mu buryo biri kukorohera mu buryo wowe ubona bidasanzwe. Rero nuramukumaza kubona nk'abandi bantu bo mugira ngo bakore ibintu babigereho kugira ngo abandi bantu bagire ikintu bakora mu buzima bwabo kibahire cyangwa se kiba kibashe gucamo bo birabagora cyane bibatwara n'igihe kinini, ariko iyo bigeze kuri wowe ni ibintu bikorohera bikubera utuntu tworoshye bikubera kwa kundi bavuga ngo ni nk'amazi kuri wowe ukabona ibintu abandi bibakomerera abandi bantu birabavuna bibatwara igihe kinini, ariko iyo mu gihe usa nk'aho uri kubikora ubona ubufasha cyangwa se ukuntu bikora ni ibintu bikoroha ukabona birigucamo cyane. Ibyo rero nuramaze kubibona mu gihe abandi biri kubagora abandi bisa nk'aho biri kubavuna kandi we ntabwo biri gusa nk'aho biri kukugora cyane cyane nubwo uri kubona nk'abantu biri baranakurwanya baranakuvuna ndetse bashaka kugira ngo bakugore, ariko ukabona ibintu bisa nk'aho we biri kugukondera mu buryo bworoshye. Icyo nanone kizakubera ikimenyetso kikubwira ko ufite ikimenyetso cy'Imana niba ibintu biri kugukundira mu buryo bworoshye. Kabone n'ubwo ibintu abantu bashaka kukugora ukabona ibintu biri gusa nk'aho bica mu nzira ndende, ariko ukabona byose n'ubundi birangira ibintu bigukunda birangira bikugendekeye neza. Ibyo bizakubera ikindi kimenyetso gisobanura ko ufite ikimenyetso Imana yagushyizeho. Nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Abaroma 8:8 uburongo wa 28 haragira ati aragira ati aha ni mu gitabo cy'Abaroma 8:28 kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Ndahasubiramo, kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Iteka rero ibintu byose uzakora cyangwa se ibyo uzaba uri gucamo n'ibyo uzaba uri kubona ukabona ibintu byose bizifataniriza kugira ngo bigukundire niba ufite ikimenyetso cy'Imana, kubera ko wahamagawe n'Imana kandi wahiswemo n'Imana uhabwa ikimenyetso n'Imana nk'uko Imana ubwayo yabigambiriye. Ushobora kuba mu buryo bw'ubuhanuzi, ushobora kuba wakumva Imana hari ikikubwira cyangwa se ukabona hari ikindi kimenyetso uri kubona mu buzima bwawe kikubwira ngo ibi bintu byawe cyangwa se uri kubona ibintu bisa nk'aho biri kugukundira. Ibyo bizakubera ikimenyetso kikubwira ko Imana yakigushyizeho. Mu gihe uri kumva amabwiriza y'Imana no kubwira ngo mu gihe usoma Bibiliya cyangwa se ubona ibintu mu buzima bwawe uri gucamo ibyo ucamo byose usa nk'aho uri kuyoborwa n'Umwuka Wera, ibyo bizakwereka ko ndetse Imana yishimiye ubuzima bwawe, yishimiye ndetse kuba iri no mu buzima bwawe, kandi kindi igufitiye imipango idasanzwe cyangwa se igufitiye ibintu byiza biri imbere yawe isa nk'aho iri kukuyobora mu buryo bukwiriye. Rero imipango ya cyangwa se iby'Imana ibigupangira iteka ni ibintu biba bizabimamo kandi cyangwa se bikazaza mu buzima bwawe, kuko hari ubushobozi ufite bwo kuba wakumva Imana, bwo kubayoborwa n'Imana kandi ugakurikiza amabwiriza yayo kwa kundi kwirinda ibyaha no kwirinda ibisa nabyo. Akenshi bikabigenza no mu gihe wakoze ikosa ukabuze ko ugomba kwicuza ndetse ibyo ndetse ukaba ugomba kubuze ko ugomba kuzubahiriza cyangwa se ukuzuza umuhamagaro w'Imana igushakamo cyangwa se n'Imana hari ikintu guhamagara gukora ukawuzuza mu buzima bwawe. Kuri abo bantu rero bahawe ikimenyetso n'Imana n'ibyo bintu ukeneye ukeneye kuzuza iby'Imana igushakaho. Rimwe na rimwe hari igihe rimwe na rimwe bari ibintu bikurenzeho binagoranye, akenshi ushe kwakira amagambo kuri abo bantu bari iruhande rwawe cyangwa se amagambo gutera imbaraga kuri abo bantu bari iruhande rwawe ya magambo gushishikariza. Nanone ayo magambo azakubera ikindi kimenyetso cyangwa se andi mabwiriza ashobora kuba yaturuka mu bandi bantu, ashobora kuba yakuvana ku rwego rwe kujyana ku rundi. Hari igihe byaba nanone ari ikimenyetso cy'uburyo bw'ubuhanuzi Imana ishaka kukuyobora mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyangwa se Imana ikoresha ubwo buryo bwo kugira ngo iheshe icyubahiro muri ubwo buryo. Ibyo bizakubera ikimenyetso nanone kikwereka ko giturutse ku Mana. Imana ishobora kuba yabigaragariza mu buryo butandukanye, bushobora kuba ari inzozi z'ubuhanuzi, bushobora kuba ari amayerekwa y'ubuhanuzi, ndetse hari n'igihe haba ari ukwakira amagambo y'ubuhanuzi mu mutima wawe. Rero umuntu uzakomeza guca muri ibi bintu nk'ibi ngibi muri ibyo bintu nakweretse bizakubera ikimenyetso kikwereka ko ufite nanone ikimenyetso cy'Imana kikuriho.
Iki ni ikimenyetso kizakubwira ko Imana Imana iri kukwereka ikimenyetso cyangwa se Imana iri kukwereka Imana yagushyizeho ikimenyetso ni kwa kundi Imana hari amakosa yakurinze mu bwana ukabona hari amakosa Imana yakurinze mu bwana nibwo nanone ibi ngibi nuramukubibonye bizakubera ikimenyetso kugubwira ko Imana yagushyizeho ikimenyetso cyayo rero twese tukiri batoya kugira ngo bisobanukirwe twese yo tukiri batoya uzabona kenshi dukunda gukora tugafata imyanzuro irimo ubugoryi bwinshi ukabona kenshi turi gusa nkaho turi gutwarwa n'ibyifuzo by'umubiri wacu n'iby'umubiri wacu wifuza rimwe na rimwe ukabona abantu benshi igihe kera bakira abana ndetse n'aba ngaba mu gihe bakira abantu uzabona benshi hari abantu benshi bagiye bayoba ukabona bavuye ku Mana bagiye kure yayo ukabona ubwabo bagiye bibona basa nkaho bari gukora ibintu bibi akenshi bari kwicuza ndetse mu gihe bahindutse abanyabwenge cyangwa mu gihe ubu bakuze babaye abanyabwenge ukabona hari bamwe mu bantu akenshi umunsi batazi n'ibyo bintu batigeze babicamo ukabona Imana isa nkaho yabibarinze ndetse umunsi bameze neza ariko hari n'ababicemo ndetse babyicuza ibyo bacemo bakira abana batoya ariko ukabona hari nabi Imana yagiye birinda bakira bakiri abana batoya nibabashe kuba bace muri ibyo bintu kubera ko bitari byiza ariko ugasanga ari na bamwe bagiye batana mu bwana bwabo ukabona mu by'ukuri bavuye ndetse mu bwiza bwayo nta mubano bagifitanye n'Imana ariko n'abandi uzasanga Imana yarinze kuva bakiri batoya ntibagiye muri ibyo bintu byose ukabona barinze bakura ukabona basa nkaho mu by'ukuri ibyo byose ntabwo babizi basa nkaho barinzwe nayo uzabona ndetse hari amakosa uzabona kero kiri umwana muto urebye uburyo kibyari bikomeye ndetse n'uburyo kibagendaga wirinda ukabona uko wageragezaga kose n'ingamba wagendaga wiha ukabona byari bikomeye kugira ngo ubwawe uyivanemo ariko mu by'ukuri buri munsi uko wageragezaga kugira ngo uyajyemo ujye mu mico y'abandi ugerageze nk'abandi bantu ukabona se nkaho ni wowe wafatwaga niba waragerageza kugira ngo abana bakujyane mu zindi ngeso bikabona ni wowe ukunze kubusa nkaho ari wowe uraburiza cyane ugasa nkaho usa nkaho ibyo bintu byose wajyaga mu ntaguhirwa icyo gihe rero birasa nkaho ushe kuba arabyanze ukagira umujinya ukarakara ukajya wibaza isi impamvu kuki abandi bana bo cyangwa se abandi bantu babikora bagahirwa n'uyu munsi birasa nkaho uyu munsi nabyo ubibona ukabona abandi bantu barahirwa bakora ibindi bintu by'ibya ukabona bo biri kubakundira ariko wowe usa nkaho ntabwo mu kivunge cy'abantu uri gusa nkaho uri guhirwa cyangwa se ibintu biri kugukundira wenda ukajya ukabona hari abandi bantu ukagera ukabona urugero abana mungana cyangwa se abana bari under age usa nkaho bari kujya mu biyobyabwenge bari kunywa inzoga cyangwa se ubonye bagiye mu busambanyi mbere yuko bagera no mu gihe cyo gushaka ukabona babigiyemo ukabona bo bagerageje ibintu byose ariko we mu gihe ubigerageje cyangwa se ugiye kugerageza nk'ibi bintu byose ntabwo uhiriwe rero mu gihe ukuze ukagera mu kwizera ni utangira kumenya yuko Imana yarakurinze ibyo bintu zari imbabazi z'Imana zasaga nkaho zari zikuriho ntubimenye Imana igasa nkaho yari iri kurinda ibyo bintu byose rero kugira ngo uzabone hari abantu benshi kugira ngo bigire mu makosa nkayo ngayo ahubwo bo ugasa nkaho bo basa nkaho bayakomerejemo bakomeje kuyaryoherwa kugeza igihe bamenye neza ko ibyo bintu biri kubicira ubuzima bwabo nibi bintu nawe byarakubayeho mu buzima bwawe ugatangira kubona ko byanze bikunze hari ibintu nk'ibyo ngibyo Imana yagiye kurinda bizakubera ikimenyetso kikubwira ko ufite ikimenyetso cy'Imana kikuriho birashoboka ko wagereje kugira ngo ujye mu bindi bintu ariko we biragasa nkaho ntibigukunde ntibinaguhiriye ugiye mu businzi ntibiguhiriye ugiye mu bunywi ugiye mu busambanyi ugiye mu bintu byose ntibiguhiriye ikimenyetso cy'Imana kikuriho ndetse n'igihe ugiyemo nta mahoro ufite nta n'ikintu kimwe uri kubona n'abana bato cyane no mu bwana bwawe hari ibintu wagiye ugerageza gukubaga nawe mbere nk'abandi bantu ukabona ntibikunze ikimenyetso cy'Imana kikuriho ibyo bizakwereka ko rero ntabwo umeze nk'abandi nta nubwo abandi ibyo abandi biborohera gukora by'ibyaha bagakora ibindi bintu we biri kukuvuna kugira ngo ubijye musa nkaho biri kubona biri kukugora birasa nkaho rero hari ikiganza gisa nkaho buri munsi gihora kigufashe kikubuza kugira ngo ujye muri ayo mazi asa nkaho abira navuga ngo ni amazi abira cyangwa se mu mazi mabi ukubona abandi bantu bari bagiye kujya mu kangana tete cyangwa se abandi bantu mwari muri kumwe mu bindi bintu Imana igurusa nkaho iri kukuvana muri ibyo bintu bizakwereka ko hari ikiganza cy'Imana kikuriho bizakubere ikimenyetso cy'Imana kikuriho kikubuza ibyo bintu ndetse no kubijyamo uzabona Imana nyine yaragushyize icyo kimenyetso kuva mu bwana naho kuri uyu munsi bikuriho ndetse kabone wenda nubwo uyu munsi cyangwa se rimwe na rimwe uyu munsi ari bwo uri kubimenya cyangwa se uyu munsi ari no kubwo uri kubyumva
hari igihe rimwe na rimwe uvuga ngo hari impamvu, ibyo bintu rero ni impamvu Imana yagushyizeho icyo kimenyetso kikurinda ibyo bintu kikakuvana muri aya makosa. Hari icyo Imana yagupangiraga mu buzima bwawe kidasanzwe. Iyo ubirebye rero mu gitabo cy'Itangiriro ibice 20, hari uzasanga Aburahamu igerage igerari muri cya gihugu cya Igerari, aha niho uzabona ko Aburahamu yaje kugira ubwoba ahita avuga ko Sara ari mushikiwe aho kugira ngo avuge ko ari umugore we. Aho kugira ngo avuge rero ko ari umugore we, ibi byatumye umwami Abimeleki umwami w'Igerari aza gufata Sara, noneho ashaka kuba yamugira umugore we nyine yamushyire muri famiye. Ibi rero Imana nibwo yaje kuza mu nzozi z'uyu mwami igihe yari aryamye, byari n'igihe babwira inzozi mudakwiye kujya musuzugura. Uyu mwami igihe yari aryamye Abimeleki, Imana yaje kumusura mu nzozi iramubwira ngo mbe ndetse ameze nk'uwapfuye. Ibi rero ibi ngibi Imana yabimubwiye kubera ko yari amaze gufata Sara. Abimeleki aza nanone kwinginga Imana ayisaba imbabazi cyane, ayisaba yuko rwose asabira n'imbabazi igihugu cye cyose kubera ko ibirebye mu murongo wa gatandatu cyangwa se mu gice cya gatandatu. Ahangaha niho usanga uyu mwami Abimeleki uburyo yasabaga Imana imbabazi zageraga, Imana imusubiza mu nzozi iti, koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kuncumuraho, nakubujije kuncumuraho, nicyo cyatumye nagukundira kumukoraho. Noneho subiza umugore we, kuko ari umuhanuzi azagusabira ukarama, ariko ntutamusubiza umenye yuko utazabura gupfana n'abawe bose. Umva icyo Imana yabwiye umugabo mu murongo wa gatandatu. Imana imusubiza mu nzozi iti, koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kuncumuraho, nanjye nakubujije kuncumuraho, nicyo cyatumye nagukundira kumukoraho. Imana nibwo yabwiye umugabo mu nzozi. Rimwe na rimwe rero nibyo nababwiraga inyuma mbabwira ngo hari ibintu Imana igitubuza ikatubuza kuyicumuraho. Rero Imana nayo yabwiye umwami Abimeleki aramubwira ngo ndabizi yuko abikoranye umutima ukiranutse, niyo mpamvu nanjye nakubujije kumukoraho nyine. Bivuze ngo Imana yamubujije kumucumuraho. Hari igihe rimwe, niyo mpamvu rero Imana natwe rimwe na rimwe igitubuza kugira ngo tutayicumura nk'uko yabujije umwami Abimeleki kugira ngo ayicumureho. Natwe muri twebwe turabizi Imana ibyo yadukoreye, natwe igidukorera nk'ibyo ngibyo, kuko Imana ntirobanura ku butoni nk'uko ubwayo ibivuga, nk'uko ijambo ryayo ribivuga. Natwe uyu munsi nibyo idukorera, kandi uko yahoze kera n'uyu munsi ni kwiri. Rero bivuze ngo ibyo yakorera Abimeleki natwe uyu munsi irabidukorera, niyo mpamvu itubuza kwicumuraho nubwo twebwe rimwe na rimwe tutajya tubimenya, ahubwo buri munsi iyo itubuza kugira ngo tuyicumureho ikaza kutuburira. Nubwo ari Abimana iburira ukabona ntibabyumvishe ntibabimenye, kuko hano Imana iramubwira ngo niyo mpamvu nakubije kumukoraho, usubize uyu mugabo umugore we, kandi ngo nuramuka utamumusubije, kuko Imana yaduhaye uburenganzira, idufite icyo bita free will. Uyu mugabo yari afite uburenganzira bwo kuba yagumana Sara cyangwa se ntamugumane. Rero Imana iza kutuburira, ariyo mpamvu itubuza kuyicumuraho, iza kutuburira. Hari igihe ica mu bantu, hari igihe ica mu nzuzi, ica mu bintu byinshi, no mu byapo, mu muhanda, ndewe n'ibintu byona iruhande rwa bishobora ubwabyo kukuburira. Imana ikoresheje uburyo bwayo, kuko Imana ivuga mu buryo butandukanye. Rero Imana ifite ikiganza cyacu kuri twebwe, kabone nubwo tukiva mu bwana, n'iki gihe turiho twebwe n'uyu munsi n'igihe turiho. Rero twebwe ntabwo tugomba kwirengagiza ibyo Imana itubwira. Niba rero iyi video hari ikintu gufashije, hari ikintu kumariye, ntuze kurenga udakoze subscribe, ntuze kuvana udakoze subscribe. Kandi nanone kuri video nyinshi zimeze nk'izi ngizi n'izindi zitandukanye nyinshi uzagera ziguhumura zinaguhugura zizaboneka. Birashoboka ko rero ushobora kuba warabonye ibimenyetso by'Imana bishobora kuba bikuriho kenshi cyane, nkurikije ibyo nkubwiye. Ibimenyetso by'Imana biguhamagarira iby'Imana yagambiriye kuri wowe, ndetse n'iby'Imana yagambiriye ku buzima bwawe. Imana rero ikaba yaragushyizeho ikiganza ku buzima bwawe igihe kinini, wowe ukaba warabyirengagizaga cyangwa se ukabona usa nkaho utarabyiyumvishaga. Nicyo giye kugira ngo kano kanya rero utangire ufungure umutima wawe, ufungure ndetse n'amatwi yawe, wumve ijwi ry'Imana, uyumvire, uyubahe. Ikindi gikurikiraho ndetse wibuke ko icyo kimenyetso cy'Imana kiri mu buzima bwawe,
giri gukora ibyo Imana kugambireho kandi Imana ikigambire mu buzima bwacu si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo ubuzima bwawe ugombe kubaho kandi ugombe kubaho nawe uyu munsi gutekereza ko ugomba kubaho ubuzima bwawe iteka ari ubwo kwikorera mbere ko dusoza gira aya magambo tuyavugane nawe aya magambo giye kuvuga nawe utangira uyavuge tuyavugira icyarimwe uge no muri commentaire nayo unyereke ko turi kumwe uvuge n'aya magambo ugira uti ikiganza cy'Imana kiri ku buzima bwanjye nsizwe amavuta n'Imana ndetse afite ikimenyetso cy'Imana ndetse kigaragaza umugambi ndetse n'ikimana agambire ku buzima bwanjye izina ry'ubwami Yesu Kristo. Amen. Imana ibaho umugisha mwese twabanye muri video kandi nimugende budakoze subscribe na like kugira ngo izo video nk'izi ngizi siza buri munsi zigere ikintu zibafasha. Ni William Mpasha ndabikoneshe cyane. Imana ibaho umugisha.